akugize kuri ra munyamakuru nawe umubwiye ngo babimukore bira bintu aba akora umusaza cyangwa umuntu ukuze cyangwa umwari wacu cyabikore mushikiwe icyo nzi cyo nabo ntago bagirute ntago babyemera Generous 44 yahoze muri Rocky ari nawe muntu wavuze Rocky Entertainment mu ndirimbo ze tugatangira kumenya Rocky Entertainment tuta twamenya ko ngo Rocky Entertainment ni iki tuzi Rocky gusa wenda nk'umusobanuzi biraho ngaho hari abandi bantu yagiye ashwana nabo naba ngaba hari na bandi bantu yashwanye nabo ngo ni yashwanye na Iranzi ku bintu bya kuri Methods of kandi biravugwa yuko ayo mafaranga papa cyangwa yajyanyemo ariyo yatumye atandukana nande na Generous 44 uko ko Generous 44 twita ngo turaba promoters aba promoters ubu ngubu bari kuba bahanzi bro bari ko nibo ba MC nibo ba DJs nibo ugasanga umuntu umwe afite izo karriere zose Yo it's a boy baby son muhungu w'abanyarwanda rero kuri Kasuku Media TV nkuko musanzwe mubizi kora subscribe ashe ndetse na comment kugira ngo kurikirane ibigano byacu bya buri munsi uyu munsi muri kumana no ndi kumwe no muhungu mukuru kabisa umeze neza cyane umunyekuri nawe ni umusesenguzi wabamwe mu bantu byo muri showbiz mbese cyangwa se byabaye hanze muri showbiz niko aza tubwira tongera tubwira amazina ya bimeze bi Ya amazina yanjye nkuko muri kumbona hano kuri studio za Kasuku ubu ngubu amazina yanjye ni MC Pride cyangwa Pride Shema cyangwa Shema Pride cyangwa rya ryose wanyita ariko ni MC Pride cyane nkaba ndu nanje nkaba ndumwe mu banyamakuru cyangwa bo basesenguzi basesengura showbiz kuri cyana showbiz nyarwanda ya niko guhura nawe tugakorana ikiganiro kuri Kasuku ubibona gute ibintu bya showbiz ubundi muri imizi Showbiz nyarwanda hari ukuntu abantu turi kuyifata tukayikinisha tukayikinama ariko kandi showbiz ni show business numva kandi uri muri business nta gukina ariko abantu babifashe nkaho ari agakino kari aho ngaho gusa ari kandi mu byukuri bari gukina n'amafaranga batazi cyase batazi yuko bari muri business rero showbiz nyarwanda bari abantu benshi bari kwikinamo ariko mu byukuri ntago bazi ibyo barimo bamwe na bamwe n'abantu bari gushaka kugira ngo babone fame gusa ariko batinjije amafaranga nkuko ari show business reka tuve kuri business urabwira icyo abantu bari gukora ibigano bya YouTube bibambika abandi ubusa ese duherutse kubona uwo bita buskete bari kumusindisha ubivuga hiki Ya ikintu mvuga rib niba ari nibishoboka rib ni dufashe inakore ubukangurambaga nibura wenda umuntu burya umuntu yakora ikosa rimwe baby stone umuntu yakora ikosa rimwe umuntu agututse rimwe buriya uravuga ati uyu muntu ni ingeso ni ntakuranye ariko umuntu yagututse kabiri uravuga ati uyu muntu ashobora kuba ayifite ikibazo mu mutwe hari ukuntu wenda bitameze neza ariko umuntu nagutuka inshuro eshatu uzamenye ko ari wowe ugize tubyiteye nawe ubwawe ntago uzabushobotse kugira ngo umuntu nagutuka inshuro zirenge eshatu ndabivugira iki first of all ama social media cyane ari gukora ibintu ugasanga umusaza hari imvugo yiharaje ngo kabaye ariko wabonye umusaza ungana kuriya bari kumufata mu rwego rwo gushaka views bakamutwikisha da bakagenda bakamusindisha bakamufatira bakamucuruza footage zira footage zwa uploadinga YouTube ziracuruza ubwazo bakagenda bavuga ngo ni mu buryo bwo bashaka entertaining abantu ariko nanone ari gukinisha showbiz bari kwigira kamenyero bakakinisha rib ni igenda itanga amategeko ivuga ati ibi ngibi nibi waba uri umunyamakuru ukorera TV online cyangwa TV station isanzwe iraho ngaho ifite icyicaro ikorera kuri satellite bayishyireho amategeko n'amabwiriza abantu bazajya barenga kuri ibyo bintu byukuri baby stone niba ari umuco nyarwanda niba ari na ministeri ishinzwe umuco nyarwanda ihari cyangwa abantu bafite mu nshingano na zabo barebe nk'amafilme ari kunyura ku ma YouTube channel kandi n'abana b'abanyarwanda bamwe turabazi bamwe nawo muri famiye zacu bashiki bacu ariko umwana w'umunyarwanda bari kumufata akamuhereza 5,000 akagenda kiyambika ubusa imbere ya kamera kandi bo bakamucuruza gakuramo nk'igihumbi cy'idolari amadolari arenga 700,000 akaba ka 800,000 hafi miliyoni y'amanyarwanda yahaye undi mwana 5,000 kiyambika ubusa dutekereze abanyamakuru ni bamwe mu bantu bakunda kwiha
abahanzi ese tukabanyamakuru turi shyashya ese tukabanyamakuru ibyo dukora basibirimo kinyamwuga ese tukabanyamakuru akazi turi gukora nakumwuga koko cyangwa turi gushakira inyungu muri bashiki bacu n'abarumuna bacu ya bibisoni cyo nakubwira cyo hari bamwe mu banyamakuru bagiye bavugwaho byinshi cyane nari muzagiti harimo kuda gufasha aruko babonye indonke akamgite gutyo hari abanyamakuru bamwe na bamwe singiye kubatangaza amazina yabo bagiye bavugwaho yuko bagiye bakamo amafaranga abantu bari bagiye guhama interview abo bana mbese umuntu niba nkwamagaye tupe bistone ngiye mfite ikintu giye kugeza cyangwa mfite indirimbo ngiye gusaba ariko nshaka interview kugira ngo indirimbo yange itwike nzi yuko uri mu promoters utanga interview for free ariko se ukambwira ngo ukanya kiyumva ngo 200,300 urabona mu byukuri n'ukuntu mpagaze amafaranga ntayakura hehe ikintu gihari showbiz nyarwanda bose twese dukeneye hit kandi mu byukuri muri showbiz ikintu biteye hari abantu bagiye inyuma y'amarido kugira ngo asporte abantu bari imbere y'amarido kugira ngo abantu bagire ute bazamuka bo ngo bari imbere y'amarido ariko twese ndushaka kujya hit twavuga ngo njyewe ndi MC Pride ndi promoter cyangwa umunyamakuru ngomba nange kurya hit nuwo ngiye gupromoting akarya hit byo ntibyashoboka ari nyamakuru mane cyangwa abandi bantu cyane abanyamakuru kiri gushaka hit kurenza du promoting usanga umunyamakuru ari kuvuga ngo runaka yakoze ikosa runaka yagusikosa ariko nange ku giti cyanjye cyo ndi kubona muri iyi minsi abanyamakuru turi gushakira inyunga aho zitari kufata umupapa ukamunywesha inzoga ukamusindisha ugatangira kumubaza warwaye imitezo rwaye iki kubera ko ari ugushaka views nk'umuntu wafashe busiyete akamwambika kuri yakundi wowe nkawe ku giti cyawe wamubwira iki bo usibye gutuma umuco no gushaka indonke tugatuma umuco tugafasha tugafata abasaza cyangwa abantu bakuze tukabakoresha ibintu navuga biri digitale muri iki gihe badasobanukiwe twega twagira amahirwe yo gusobanukirwa iterambere ndetse na technologies sibyo ariko nakubwiza kuri ra munyamakuru nawe umubwiye ngo babimukore bira bintu aba akora umusaza cyangwa umuntu ukuze cyangwa umwari wacu cyabikore mushikiwe icyo nzi cyo nabo ntago bagira ute ntago babyemera ako ready ugasanga ko umusaza tumusanze ku muhanda ari gushaka 2500 turayimuhaye turagiye turamusindisha aragiye mane aragiye avuga ibintu pro birarenze birarengereye abanyamakuru cyane tureke gushakira pro reka tureke gushakira indonke aho zitari tureke gushakira abandi bantu aho ntago sinzi ukuntu nabivuga tureke gushaka indonke aho zitari dushaka gutesha abandi bantu agaciro kuri rokina papa cyangwa inkuru imaze imisi ivugwa nawe ubivugaho ku mateleviziyo bigiye bitandukanye noneho gogwe urabivugaho iki imbere y'abanyarwanda kuri Kasuku Media TV ikintu uvuga ni kimwe kuri Kasuku kuri hano kuri Kasuku kuri kamera za Kasuku ikintu uvuga cyo ni kimwe Baby Stone kubera iki twumvishe papa cyangwa atandukanye na Rocky Generous 44 yahoze muri Rocky ari nawe muntu wavuze Rocky Entertainment mu ndirimbo ze tugatangira kumenya Rocky Entertainment tuta twamenya ko ngo Rocky Entertainment ni iki tuzi Rocky gusa wenda nk'umusobanuzi biraho ngaho hari abandi bantu yagiye ashwana nabo naba ngaba hari nabandi bantu yashwanye nabo ngo ni yashwanye na Iranzi ku bintu bya kuri Methods of ariko se turkibaze kubera iki dukomeje kumva Rocky mu majwi ari gushwana n'abantu benshi ese ingeso ni ya Rocky ese ingeso ntizaho ngabo bandi bari gushwana na Rocky kandi twibaze niye mpamvu ikomeje kugira ngo Rocky akomeza ashwana n'abo bantu niye mpamvu bose bagaruka ku kintu kimwe bahuriza bavuga yuko Rocky ari umuntu ukunda amafaranga ndetse ari n'umuntu ntago navuga ko ari ndanini ariko nabifata muri ubwo buryo Generous 44 ejo bundi mu itangazamakuru ubwo yari nari ndi kureba igitangazamakuru kimwe yanyurijeho icyo kiganiro nabonaga ukuntu ari kuvuga ukuntu Rocky ari umuntu wagiye warya amafaranga ahantu bategura gashora bizwi muri za 2018 za 2017 bakirya hit tax nation yose umuntu bita Rocky ngo bajyaga muri show bajya muri show bakabaha 300,000 kuri byo 300,000 akabeshya umusaza akabeshya ngo bahayumva ngo 980 aribyo na Generous 44 ari kuvuga rero ikintu cyo navuga ni kimwe muri industry
abo twita aba promoters cyangwa abafasha nabo bakeneye hit bakira amafaranga sibyo ikintu cyo nakubwira ni kimwe n'urugero Rocky mu Burundi ari Rocky na papa cyangwa inde muntu wari ufite izina rikomeye cyane papa cyangwa ese ubushatse kugira ko nta madir menshi Rocky dukomeje kubona sinya ibintu byinshi bitandukanye buriya tunatekereje neza cyane bibisonse simpubeshye ushatse kuvuga ko hari amadiro menshi ubona hari amadiro Rocky yaba yarariye papa cyane icyo nicyo nashaka kugarukaho mu byukuri amadiro menshi Rocky ari gusinya ubu ngo muri iki gihe first of all so kuvuga ruko Rocky ari umuntu wari ufite izina rikomeye cyane muri Rocky Entertainment kurenza papa cyangwa pe turabizi ko ari boss we na Rocky Entertainment ariko papa cyangwa mu byukuri yari afite izina rihambaye no kurenza Rocky Entertainment nubwo wenda yari kola bakolaboratinganaga ko yabaga muri yo label ariko mu byukuri icyo nkubwira cyo ni kimwe ari amadilios agenda akina cyangwa akora byanze bikunze harimo ayo papa cyangwa yagenewe ahubwo wenda akaba yamuca inyuma akagirute akabaye yakora simenya neza yuko wenda Rocky ntago papa cyangwa yaraza ngo atangaze ukuri ariko ushize mu busesenguzi ikintu kigaragara ko byanze bikunze ntago bisoni sinkubeshye nawe utekereje neza ukareba ama contract ntuzi ari kugenda sinya muri MS Rocky ntago washidikanye uvuga yuko ubu wavuga yuko muri Rocky Entertainment ari umuntu wari ufite hit Rocky kurenza papa cyangwa na papa cyangwa yuko yagiye akora ese papa cyangwa ko agitandukana Rocky Entertainment kubera iki yatangiye kuririmba hari akantu kabaye mezo de jeune ako icyo gihe yari kumwe na ba serviso icyo gihe yahise abona ikiraka already ako kanya kimara gutandukana Rocky Entertainment nubwo baba baramwaye 100,000 cyangwa 200,000 ariko nabyo yarabyinjije ahago nkibaza ngo amafaranga wende se yose yagiyana anaririmbira mu mashow yagiye atumirwa nda runaka ese ayo mafaranga mu byukuri papa cyangwa yagiye yabona cyangwa kagabana ku buryo bwuzuye na Rocky Entertainment konzi ko Rocky nta kintu yatangira ari kuvuga ko giye Bruce Melody yajyaga kuririmba bashobora kwa Bruce Melody yaharaye amafaranga Rocky nta yahe papa cyangwa yamwishyuza ari bwo mujinye Rocky wamwica ya already byo ngibyo ntago wabitsinda ubitekereje niba Rocky urabizi ko papa cyangwa yatwikaga cyane mu ma TV online ahantu ajya atandukanya agakora ama interview ari nayo yamumesheje hita abanyarwanda benshi tukamumenya ariko akimara kwinjira muri Rocky Entertainment ayo ma interviews yose ku buryo na papa cyangwa waramusabaga interview akubwira ati nyura kuri Rocky ntago yabaga yago interview akimara muri Rocky Entertainment ngo abashe kuba yayiguha mu burenganzira bwatangaga na Rocky kugira ngo agirute anyure atangizo interviews ariko hashize igihe Rocky yamuciye muri izo interview ariko mu byukuri Rocky ko atigeze asiba ku andi ma TV online ari hano hanze kunabonaga ama TV menshi amuha ama interview ibiganiro bimwe na bimwe bikorwa ku ma TV runaka ntashatse gutangaza amazina ya hano mu Rwanda ama TV stations ko yagiye abyatendinga aho kugira ngo ajyane yo papa cyangwa kuko yari umu promoter wa Red Sinzina turi kubisobanukirwa abanyarwanda yari umu promoter yagomba interview yose yagombaga kujyamo yagombaga kwitwaza papa cyangwa ariho hose kubera ko yashaka kumu promoting ari promoter cyangwa ari manager we ese kubera iki manager yagendaga akivuga ibigwi akavuga ibintu bagenda yamamariza akavuga ubuyoga yamamariza akavuga ibindi bintu byinshi bitandukanye agenda yamamariza ese ni kubera iki papa cyangwa atabaga ari kumwe nawe ngo amukire imbere hari umuntu agizute amanagers icyo tugomba kwibazaho tukara nk'abanyarwanda ikintu cyaba cyatumye papa cyangwa atandukana na Rocky Entertainment ya Rocky icyo ni kimwe ikindi haravuga yuko umwana mbere yuko ajya muri Rocky Entertainment iwabo yakirangiza secondaire iwabo bamuyitishijemo kujya kwiga kaminuza kwa kundi ubona umwana afite impano avuga ati se ari ukomeza impano yawe no kujya kwiga kaminuza ahitamo iki bamuhaye amafaranga simake nsimakepe amafaranga arenze miliyoni ni menshi baramuhaye ngo afate umufungo aragenda ushyira hehe awushyira kandi ahita awushyira kwa muri Rocky Entertainment kugira ngo babashe kumanaginga nkibaza ese Rocky yamanagingaga papa cyangwa yamanagingaga amafaranga ya papa cyangwa kandi biravugwa yuko ayo mafaranga papa cyangwa yajyanyemo ariyo yatumye atandukana nande na Generous 44 uko Generous 44 hari undi muntu twumvise utubwira kuri televiziyo ko ashobora kweraririye amafaranga ibyo basezeranye n'uwo mukecuru ntabashe kubikorera umwana we ya indi saga yabayeho ahagana muri 2020 ndibuka muri 2020 gutyo tukiri muri covid bikorwa byinshi byagiye bihagarara urabizi ko abahanzi benshi bagiye bakora rero hari umwana bita Declan King reka muvuga aha ngaha atuye kurya nyuma
Declan King yamukoresheje indirimbo audio nziza kwa Elements barayikoze Rocky kuko ababyeyi baravuza ati uyu mwana afite impano already reka tugisunge umugabo Rocky azam promoting am hit yaragiye akora iki aramubwira ati bo yadiringa nabye ati ngomba kubafasha umwana wanyu nka mu promotinga akaba yagira ute akaba ya yatanga umusaruro bite n'impano afite umwana azikuririmba amwita Declan King ntujya no kureba indirimbo ze kuri YouTube amaze gukora nibura umwana azikuririmba pe indirimbo rage barayikoresheje audio kwa Element batanze amafaranga kwa Ele indirimbo irarangiye umubyeyi yaravuga ati nibura umwana wanje ndumva audio ari nziza ariko tugomba kugira ute tugomba kumukoreshereza video nziza bite nuko ari umwana upcoming akugomba gukora ikintu kugira ngo girute kugira ngo convince abagiye kukereka bwa mbere bamwe amafaranga arenga miliyoni nawe rekanongera mbivuge gutyo ni miliyoni kuzamura arenze miliyoni amafaranga menshi wagenda akora iki ngo agenda akora video akimara kuyamuha bari bazi uko ibintu pe byakemutse video yara barayizanye akimara kuyizana umubyeyi akireba aravuga ngo iyi video nta nahantu yapfa kuyishyira no kuri YouTube nti ayaploadinga babyihorere araheza amafaranga hera gutyo video yarayirebye bivuze ngo muri ayo miliyoni nta na video ya miliyoni yigize ikorwa nibura niba ari amafaranga menshi pe yakoze nka video y'100,000 cyangwa 200,000 nayo mafaranga yagize ute yakoze iyo video bari bamuhaye miliyoni imwe kuri video imwe ntago kuvuga ngo ni ubuzima bwe bwose ngo kwasam managing wapi miliyoni imwe kuri video imwe ntago yigeze yakoze video itarije nk'100,000 umva nawe video yateye isoni ababyeyi kandi ababyeyi wenda nta nubwo nabo banasanga ibintu bya music ariko umubyeyi nawe mutera isoni abona yuko video ari mbi ubona none ikibazo kiri mu Rwanda ari kiye mu muziki kugira ngo turangize ikiganiro ikibazo mu Rwanda gihari mu muziki first of all abitwa ba promoters mureke dushyire hasi twega turi inyuma y'amarido ahubwo abana tunazana muri iki kibuga niba tuvuze ngo ngenshi ayanje ndayashoye ku muntu ibivuye imbere akoze ibikorwa amafaranga nashoye ndabanzanya kuremo inyungu tuzigabane tureke kuvuga ngo umwana ngo nazane 100,000 mu managing ntago already kiri kumufasha ni ugukoresha amafaranga ye neza ntago uri manager urumva uri nka accountant we ikintu gihari muri show business nyarwanda kugira ngo tuiteze imbere inabashe no kuzamuka cyane tureke gushaka hit urumva hari aba MC umuntu mu MC ni umunyamakuru yabaye umuhanzi yabaye umu DJs none sibyo twita ngo turaba promoters aba promoters ubu ngubu bari kuba abahanzi bro bari kuba nibo ba MC nibo ba DJs nibo ugasanga umuntu umwe afite izo karriere zose urumva none se ni gute uzafasha umuhanzi nawe uje muri karriere y'umuhanzi ni gute uzamugira ishyamba nicyo kintu navuze tureke gukunda hit twese ahubwo dufashanye twege turi inyuma amarido turabizi sibyo ariko nibura tugira ute dusiporute ba bantu bari imbere y'amarido bafite impano urumva hari n'abantu bari kuzihigamo ba umuntu ugasaba n'umu MC n'umuhanzi ubu ngubu yinjiye mu buhanzi n'umu DJs n'umuki urumva please man tugabanye ibyo gukunda hit no gukunda amafaranga inyungu nyinshi ibyo bintu music industry yacu cyangwa se entertainment yacu muri rusange nibyo ifite gushaka hit twese kwamamara kuri twese ntago yibaho bamwe ni bamamare abandi tubafashe sasa ahubwo inyungu zivuyemo tuzistreamuremo kabi tuvuga ati Baby Stone natwara yangaya Pride atwara yangaya kwa kwa mufashije iki ngiki nkuyemo igishoro cyanjye natanze cyangwa nkuyemo igishoro cyawe watanze aho ngaho nicyo kintu numva cyabaho ariko gufata tukaryarya abana tukabambika ibintu biraho ngaho tukica umuco wa mugarego wego umuco ntago wubereza tutaje na kwijana ariko nibura byageza gusigasira urumva none se ahubwo amakonta ahubwo abantu batanga amakontra kuri abo bantu baba bambaboje cyane umuntu akora ibintu nk'ibyo bikorwa koko company kamwizera big companies kamwigizera ikamwa trust kwegurwa hejuru kibaza zagukorera ibiki
Yes, reka rero dushimire umusore wanyu kabisa waduhaye ukuri kose aho twari turi kumwe nawe mu kiganiro cy'ukuri. Numunyakuru ubundi nanjye muzimo nk'ukuri ashyira ukuri hanze. Imwe mwari muri kumwe nawe ni Baby Son w'Abanyarwanda, wa muhungu wanyu mumenyereye kuri Gasuku Media TV. Nyaboneka rero niba ushaka kunyandikira nabo ufite icyo ushaka kumbwira, unyarukire kuri Instagram yanjye wandike Baby Son w'Abanyarwanda ubifatanye kugira ngo umpe ibitekerezo byawe. Ugere kuri Gasuku Media TV ukore subscribe niba utari gukora share ndetse na comment nyinshi. Nibubona hari byapfuye maze tubashe kubikosora. Reka mbashimire cyane.